Aha turashize none. Mu mihanda ko mbona bikomeje kugorana ra. Kuva mu gitondo nicana ungana n'inyoni iratirimuka ngo icano ngaho koko. Byagoranye. Cya kijama cyanjye dukorana ndabona kitari kuza. Cyandajije hano ngaha. Sikiriye mwana. Kitazi. Byakomeje kugorana mu mihanda. Irangije kabisa. Kuko kitazara kiri hehe? Wahageze se mwana? Nawe uracyari ahangaha mwana? Nahageze mukara, ahubwo wowe watinze mwani, wandajije hano ngaha. Bimeze bite? Wandajije hano ngaha, wumve kuva mu gitondo saa 12 nkigera hano ngaha nta n'inyoni iratirimuka ngo igere hano ngaha mwana. Bimeze ubwo turashona uyu munsi? Mwana, sinzi, uno munsi ndabona byaraburije kabisa. Uno munsi byaraburije mwana. Tubivemo? Oya, nakubivamo mwana, aka kazi ariko kadutunze mwana. Turi kumva twavamo tugakora iki mwana? Ubu niba nta muntu urabona wituma amagara nyine. Hari ntabwo uzi ko phone nayiriye mwana, phone narayiriye. Ugiye gukoresha iki? Ntacyo nyine, ubu nyine gukurinda niyo mbishaka kukureba ndaza kukureba iwawe, ariko uno munsi natwe twahanye gahunda none wandajije ku muhanda, nta n'umuntu uri guca hano wenda uvuga ati ariko mani si ubizi ubundi hano ga mu muhanda hakunda kuzamuka akana kazamutse aragutwa onkere wangu, urakazi? Ushobora kuba utakazi mwana, kaba gafite phone Infinix iPhone y'amafaranga, kaba kayajyanye hano kwa onkere wangu. Yose? Yose mwana, kuko rero bakunda kugaha ibifaranga byinshi. Reka reka. Wumve ngo bakunda kugaha amafaranga menshi. Ahubwo nari ndambiwe no kwicara mwana. Ahubwo rero tudiringa ukuntu biri bugendere. Bereka ukuntu rero bigiye kugenda. Inzara iranyishe mani, niba iwanyu hari n'ibiryo tubanze tugire mbanze ndye. Aho ejo bundi iwanyu kanyata, iwanyu ntabwo nagukundira. Ese nanone ako ngako kaba ari iseseriza? Ubundi twebwe n'uburyo iwacu turi abakire, ntabwo twarya akanyata. Muri abakire ukaba ujya kwiba. Ako nyine ni ibintu ubusizemo na nyine ushatse gusebyanya. Aho uyamenya ko turi ibisambo, ntabwo iwanyu muri abakire. Yego nyine, hari ukujya kwibarega utabuze amafaranga cyangwa utabuze ibyo kurya. Aha iwanyu mufite iki? Byose, ubundi mu rugo nta kintu tubuze nubwo turi kumwerega. Ko bataragushyira mu ishuri? Uretse ko bataragushyira. Njye baranshyiramo ejo bundi. Yapu, we n'umwarimu yakwigira ntabwo wafata. Kubera iki? Kuko n'ubundi kuko uba utekereza kwiba igihe cyose. Ubundi n'ikiyiko, ngewe niyo uje mu rugo mba nkutinya, n'ikiyiko iyo nyisize hano hagati urakijyana wowe. Ari njye nawe ndi igisambo gikuru. Wowe ejo bundi kuko wibye inka yo kwa muturanyi, barayibuze ubu barayisize amayange, ntabwo mbizi. Barayihize, barayibuze. Reka mbaye nkubwira, hajya ngo urashonje? Ewana, wumve ngo ndashonje byatari mwana. Yicara mu byana ugiye gukurira ibyo. Ntabwo uzi kuri wa muturanyi wacu? Wowe ndakunda guteka inkoko n'ibishyimbo, akakunda gukaranga Noneho ipirawu. uyu munsi nasanze hatetse inyama n'umuceri, wumva mpita nkatira, mpita nkazana mu Tugereyo nyine mwana. Oya, buretse baye nkubwire nyine, buretse baye nkubwire, abizi ujya cyane. Mwana, ko bizi se ngenjya cyane mwana, byarananiye mwana. Nabitse agasahani n'akanuse, nashyizeho ibiyiko bine. Bine? Bine by'uri bujye wowe wenyine. Yewe. Ibiyiko 4. Subira, ibyo biyiko byatumarira iki mwana? Ngaho ujya kurya iwanyu niba ushaka guhaga. Ikintu urakoza mu nda mu gitondo? Nta na kimwe mwana, wumve ngo ni Urarya ibyo biyiko 4 rero. Cyane ngaha mwana. Nibyo byonyine uri buryo nyine. Urabona kariya akajama kari epfiriye? Eh, kari. Eh, kariya ni kakanano muze nkubwire. Umva, iwabo akunda simaze mbikubwira ko Kaba gafite telefone hano zingahe? nyine aba onkere wabo. Nyine kaba gafite telefone zingahe? Akunda kuba gafite telefone imwe Infinix ya touch, nako ntabwo mbizi uburyo Amafaranga? Amafaranga nyine kaba gafite amafaranga nyine, avagaye kajyanye hano kwa onkere wabo. Uratwara amafaranga, aratwara telefone. Ntacyo, turagabana nyine paso. Oya, uratwara amafaranga, aratwara telefone. Oya, wowe nini nshobora kwiba telefone? Oya, buretse Telefone nkubwire. ndayibika. Nanjye nifata amafaranga ndayakuzanira. Noneho ni uko utangiye kuyagabana reka. Oya. Tutanayafata. Ikibazo ushobora gusanga afite 2000, nibyo ndi buguhe ntware telefone, bitavamo ndisubirira mu rugo. Reka nkwereke rero, wowe nyine ko uri umwana nyine. Eh, wowe ki? Nyine we bigira seri. Turabivamo, ndatwara telefone, utware amafaranga. Ntacyo, turumvikana, turapasura pasu pasu. Oya. Hagati hagati. Ese inoti imwe ya 2000 twayicamo? Oya, turayivunjisha ariko. Oya, ne telefone turayivunjisha. Wowe urivunja. Telefone turayivunjisha, telefone turayivunjisha. Turayigurisha nyine. Oya, telefone turayitunga. Turayitunga, ni itungo wenda uvuge ngo Nyine ni itungo tuzajya tureba. Aha, turajya tuyikoresha nabi. Gute turi babiri? Nzanyikoresha icyumweru, wowe ikoresha iminsi 2. Icyumweru, iminsi 2? Uri kumva utabonye ibyo wabonye ibyo. Aha, mva mbaye nkubwire. We rero reka. Umva mbaye nkubwire. Ibyo reka. Ushaka kwikoresha kangahe? Ushaka kwikoresha kangahe nyine? Njyewe reka nyakoresha ukwezi kumwe, ujye ukoresha icyumweru kimwe. Ukwezi, njyewe icyumweru. Oya, umva nkubwire rero. Urasanga afite 100,000 by'amafaranga, urayatwara. Uzi ute kaba kafite 100,000? Uki wowe uzi ko afite telefone, uzi afite yangahe? None nicyo kibazo. Aha. Reka tuve mu magambo. Ushobora gusanga nta telefone afite, afite amafaranga, ugahita utwara amafaranga nyine ngatahira aho ngaho. Reka tuve mu magambo, ndabona kaje. Aha ntari turazi tugiye kugabana paso, ariko ubwo niba ari 2000 afite, twari 500, tware senyuze. Nibanza bare wumva, urumva ko biri gukunda nyine, wowe. Wowe nkubwire, ndabivamo, ntacyo nari. Ese ntabwo turi bujye mu rugo kurya nyine? Ntacyo nyine, tuhita tugerayo. Aha, ubwo ndaguha senyisa ntwari 500. Ntacyo. Sawa, kambaye njye Turafata kunyara. hagati na hagati. Kambaye njye kunyara, ndaje. Hagati na hagati, ubundi turabibara twayabonye. Ubu genda ubanza ujye kunyara. Aho yaburetse twayabonye gute? Ubundi ntituyabura. Ntacyo, turamugurisha muri Nuwoya ntidusanga nta kintu afite se? Ndabizi neza ntabwo yabura telefone cyangwa amafaranga. Ariko uri kuvuga ngo turamugurisha, uri ejo bundi polisi ibintu yari inkoreye hariya mu rugo. Ariko mwana, uzi ko Sibyo ko papa yatanze 100,000? Hari ukuntu nyine twagashimuta. Nabwo yari yagiye kutwiba ahantu na papa asigaye ari igisambo, niba utabizi. N'ubundi si umuvumo ko ari umuryango, banza ujye kunyara. Yesa. Umuvumo ni umuryango. Kangenda. Hagarara aho ngaho, hagarara aho ngaho, hano harenga ahita nkumena agatuza. Hagarara se aho ngaho vuba, ugiye? Kihaye ruguru kwa yawe. Kandi ngiye kukubwira ibintu, nutabyumva iwanyu hatakura irengero n'ubundi ugere noneho papa fanda kwiga ubwo bwoba rero ubwo bwoba bushaka kudutera, ubwo bwoba twaburi kera, twaburangije kera. Numva ubwo bwoba ushaka kuza bwo ngibyo, ahubwo zana ibyo ufite byose hano byose, we pete yangu samaye ushaka kwigira gengesi, nta kintu wamaye wowe. Mpamagare umujyama wanjye. Bimeze bite? Umva bro, aka kantu ndabona gashaka kwigira gangsta. Yagigiye. Yagigiye mwana. Uno mwana ni intiga. Kandi abona gafite bo. Uyu mwana abizi. Ntabwo ubizi. Uyu mwana ntabwo mwe muyizi. Ahubwo se yagukubise? Amashaka ugiye kunyiba. Kuko aka ibintu byawe. Kandi wari ubishyiriye ntuze wawe hariya ruguru. Nyine urahaze. Umva baye nkubwire. Urahaze mwana. Uyu mwana wewe ntabwo ubizi. Wari washatse kumukoresha ku mbaraga se? Nka gute se? Yewe, ngiye mwatse ibintu ku neza. Ngo natangiye kubwigira. Oya, uno mwana ashaka kunyanegeye hano mu nzira. Kuya gutegera hano ho. Yego. Aha ngaha rero. Iyo uhaciye utazi n'umuntu muziranye, byose barabitwara pe. Byose. Kandi udatanze ruswa hano ngaha. Ya mabandi bavuze Hari se. n'ayandi magangsta bari hano ngaha. Iyo udatanga ruswa rero ngo bigende neza. Ahubwo hano ruguru nyaciyeho, urumva? Nyaciyeho hano ruguru. Ndi kuza nyine, ndi kumanuka. Ahubwo ushobora gusanga Twirimo ntabwo bariya turabasha. batipe bo barakubita. Kanani uko Kamwe nkubwire rero, sibyo? Ahubwo twe tukubwira ku neza. Uretse kankwereke. Zana byo bigufatiye. Si ubizi se njyewe? Kugira nyine babikwiye. Wowe urabizi. Kugira ntibabikwibe. Izi fone zose wari uzijyanye hehe? Nari nzijyanye hariya kwa bari bantumye. Kuze cyaginga se? Eh. Ko mbona se ahasha ziri. Yabawe zirimo umuriro. Iyi ngiyi yari imenetse. Iwanyu bari bugukubite. Mwana, wari uyimenye, wari uyimenye Bari mwana. bugukubite mwana. Zose se ko mbona zirimo umuriro? None se umva. Nta mafaranga ufite mani uyamuye? Amafaranga se. Amafaranga. Kuko hari Natwara abantu uko bari bamaye ngo njye guhaha hariya ruguru. Tumenye nyine two Reka turebe, turi he? Dore ngubu. Buretse, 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 buretse. Buretse. Nta kintu ngwa ngo mfatire, we bure witonze. Banza uyabare. 500. Ese uretse ko cyiza y'umusaya. Uretse nkubwire. Reka nyine nkubarire. Umva nkubwire. Sitondo. Tonde. Jewe uyu mwana uzi Yuko mwiza wowe ko nta naho nkuzi. Ibintu ngiye gukora buretse 500, 200, 400, 500, 5, 600. Si 6000. N'izi telefone. Uko izi telefone zagura nk'ibihumbi 150. Mwizere se none. Buriya wowe tugukishije Buretse. Unyizeye. Mwizere. Uyu nguyu burya yaraguteze. Urabigeze. Ahubwo buretse ngiye kubikugeza se handi hari abatuye kuri ya nzu iteye sima. Aho. Ehe, ahubwo ushaka buretse irukanka ahubwo wowe wirukanka nyine. Hari ibisawa taga njya kubwira. Si 6000. Sawa. Ababwire mwana. Urazi. Kagiye se. Kagiye. Urabizi. Nyine ndakabeshye ngo turaziranye kandi se byahe. Nabibonye nyine nase. Urazi. Aya mafaranga 6000. Na telefone. Bavuze ko ndi gutwara telefone ugatwara amafaranga. Wowe uyabitse turayagabana mu kanya. Yoya. Twongere dutege mu kanya agiye guca. Oya buretse tuyagabane we. Badufasha se bagadufatanya na yandi. Narajya kuyabika bakahita nabo bayatwariramo. Urumva se bikamunga cyagiye dutwara yanuza. Ya hene y'abandi. Twe kuyigumana hariya tugahita dutwaka ibindi bagahita nayo bayitwara. Mvuge nkubwire ni 6000 za telefone. Aratsa nkubwire. Nakubwiye ngo uratwara amafaranga ngenda atwara telefone. Wabonye ibye wowe wabonye ibye. Uretse bankubwire bino telefone nabonye byaranapfuye we. Reka turebe. Byarapfuye ntabwo bikora. Oya turabigabana paso niba wanze. Ntabwo bikora. Ndakujyana kukurega. Ahubwo uretse mbega nkubwire sibyo. Iyi telefone yose tuzazigabana urumva. Nabanje kuzikoresha do. Ibi si 2000 nkuyemo. Buretse ngira buretse. Nyine bureka nkwereke. Uriya mafaranga. Turabipfa. Urahita uhombora tutwara yonyine. Oya reka nkwereke. Sawa. Ndigendeye. Oya nyine mva nkubwire. Zana. Urayahomba. Akira nyine yose burya wayahomba uretse. Ubwo nari nkubwiye bino 2000 nkuyeho sibyo. Izi telefone nabonye zarapfuye. Wowe ushaka kundira mu mibare. Itonde. Akigogiwe. Twanjye nafite ubwanwa njye. Urabufite ariko kuri ubusa. Ndakuruta. Kuri ubusa. Bino 2000. Ariko nanone mwana. Uretse nkubwire. Ukoze akantu keza hariya. Uriya mwana nyine ni ikigogi namutuburiye. Nyine ukoze akantu keza. Uretse nkubwire rero. Bino 2000. Nabonye nyine telefone byaranapfuye. Urumva? Ahubwo akira gufasha aya ngayo. Aya ngayo. Menya afashe. Tora ayo ngayo. Aya ngaya rero. Ngiye gukoresha telefoni. Tuzazigabana nyine yagize. Yakoze. Wowe ndahita nza kukureba mu kanya. Aya ngaya nyine kamenya bitse turayagabana none telefone. Sawa. 50 kuri Kanjonge. Samva nyine nkubwire. Narakibagiwe mwana. Nasanze bya bintu byarapfuye. Mwana ntabwo ibyo wabinzanaho ngewe. Nasanze bya bintu byarapfuye. Ntabwo wabinzanaho. None se dore singibi se nanabigaruye dore ngibi dore. Ase ufata. Katurebe. Ya mafaranga ciwe nayigeze nyakoraho. Dore ngibi. Ndacyayafite. Wamaze. Dore ngaho. Wamaze. None ubwo nanayabaze. Mva rero nkubwire. Urumva? Mva nyine nkubwire. Mwana ni 50 kuri 50 mwana nta kintu wanzanaho mwana. Niba ubyanze. Mwanga iki? Ntabwo nakubwiye ko bamuceri nari mvuye kwarura nashyize ku isahani noneho turi bunganye turi busange. Ngize ku gisiniya. Nashyize ku gisiniya. Turajya tunganye noneho byamaze kuba sibyo. Ubwo nyine twagabanye tugiye gutera biriya biryo nyine tuzongere guhenze. Nawe ejo bundi waramenze. Ya hene twaragabanye amafaranga. Wigurishije 80 mama 20 mwana. Uri umugome. Reka nkwereke. Somaye 6. Nakareka. Sinzi ko nakuyeho 2 se byo gukoresha za telefone. Nkwereke. Telefone imwe maze ubundi niyo n'amafaranga tuyagabane. Oya ntabwo byakunda. Birabyo ntabwo uri buze kubijyaho rero. Wavuze ko ushonje. Ntabwo uri buze kujyaho kuri biriya biryo. Uriya muceri wo kwa hari ahantu mani bateka umuceri. Aho rero uva mubwire. Tugiye kurya biriya biryo. Ubwo nyine ndatwara ibi ngibi nawe utwara ibyo ngibyo nyine. Ntacyo tugende. Sawa vuba tugende. Ndabuka mwana.